Umusizi akaba n'umwanditsi w'ibitabo Rugamba Sipiriyani wavutse mu 1935 ni umuntu benshi bafata kugeza ubu nk'umuririmbyi, umuhanzi n'umusizi uhiga bose, ndetse bamwe bakanavuga ko mu ndirimbo ze habamo n'ubuhanuzi. Gusa tugira akaga yuko ari umwe mu banyarwanda benshi bahitanywe na Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, ibihangano bye bikaba ari umurage mu by'umuco n'ubuvanganzo ukomeye yasigiye Abanyarwanda. Umuhanzi Rugamba Sipiriyani niwe washinze itorero ry'Amasimbi n'Amakombe riririmba indirimbo nyinshi z'umuco nyarwanda, ariko bakongeraho n'izihimbaza Nyagasani. Mu gukora ibyo byose, Rugamba Sipiriyani yaranzwe no gushishikariza umunyarwanda kuba inyangamugayo no kugira indangagaciro nyazo zikwiriye u Rwanda n'umunyarwanda, bikagaragarira mu ndirimbo zirenga 400 yagiye ahimba zikaririmbwa n'itorero ry'Amasimbi n'Amakombe. Magingo aya ababanye nawe bakiriho si benshi, bityo ntitugifite benshi bashobora kutubwira amateka ye ndetse n'amateka y'Amasimbi n'Amakombe muri rusange, ariko tugira amahirwe yo kuba tugifite umwe mu bamukomokaho, umuhungu we Rugamba Olivier, ariko dufite na bamwe mu babanye nawe muri iryo torero ry'Amasimbi n'Amakombe batari abo mu muryango we. Dufite intore Mudatsikira, ariko kandi nanone burya intore ntipfa irasinzira, kuko ibyo yasize biravuga kandi bivuga nk'uko yavugaga. Kuba tugifite ibihangano bye, turacyari kumwe nawe, aracyari rwagati muri twe. Mu rubuga rw'umuco n'ubuvanganzo ku Rwuririza TV, twasuye intore Mudatsikira kugira ngo atuganirire kandi namwe abaganirire ku rugendo rwe mu Masimbi n'Amakombe, ku itorero ry'Amasimbi n'Amakombe nyirizina, ndetse no ku ntore Rugamba Sipiriyani. Kendi Faida Jean Damascene, kurikira ikiganiro cyihariye umucukumbuzi w'umuco n'amateka Kanyandekwe Jean Pierre yagiranye n'intore yo mu Masimbi n'Amakombe Mudatsikira. Kurikira wumve ibyo baganiriye kuri zimwe mu ndirimbo z'Amasimbi n'Amakombe, by'umwihariko indirimbo benshi mukunda yitwa Minega. Ntugacikwe n'ibyiza nk'ibi ngibi. Minega idatsimburwa ruhamye, ejo ukiva i Nyarugenge, waje uvuga iby'urugendo, rwambuka inyanja nyamwinshi, twirate dusa n'inyange, nyamibwa dukereye kurusha dusige Minega we. Nitwa Kanyandekwe Jean Pierre, nkaba nasuye Mudatsikira, akaba ari inshuti yacu. Mudatsikira rero yewe twaganiriye kenshi, nzi ko wabaye mu Masimbi n'Amakombe, nzi ko uzi zimwe mu ndirimbo za Rugamba, mu mbyino za Rugamba, nkaba ariyo mpamvu rero nagira ngo duhere ku ndirimbo yitwa Minega, hanyuma n'izindi uzi uri buzidusobanurire. Nk'umwe wayiboneye, nk'umwe Rugamba amaze kuyihimba ayizanye, uri mu bantu bayibyinnye. Nibyo koko, iyo umuntu ageze kuri Rugamba aho sinkubeshya mba numva hari ikintu nongera kwiremamo. Rugamba yatubereye umubyeyi w'intangarugero, kuko abantu benshi bamwumva mu ndirimbo ntibamuzi imico, ariko indirimbo za Rugamba nyinshi ari zigaragaza imico ye. Yego. Ese ubundi wageze mu Masimbi n'Amakombe wanganaga gute? Nari nta gasore, nageze mu Masimbi n'Amakombe mfite imyaka hari muri 85 mu mpera, nari mfite imyaka 21. Hanyuma winjiyemo gute, ugiye kubisaba? Ibintu bya Rugamba nanjye nta n'umuntu byigeze bibaho, ubundi n'amateka. Ubundi kugira ngo winjire mu itorero rya Rugamba byagusabaga utangira ukajyayo, hari buri cyumweru habaga itorero. Bakagenda bagahamiriza, bakiga imihamirizo, hari n'abamaraga imyaka 5 batarinjizwa mu itorero ndetse n'10. Yego. Yewe rero iwacu Twari dufite impano, nako turanayifite, kuko ubwo ngewe nari mu Masimbi n'Amakombe nagiyemo, ariko nayifite mukuru wanjye witwa Rangira Emmanuel wabaga mu itorero ry'Urukerereza. Noneho kubera ko mukunda kubona ibyo akora, nanjye ndahamiriza, ntangira guhamiriza mu itorero ry'abaskuti hano mu Ingoma. Hanyuma rero naje kugenda nikoreye imirimo y'ubucuruzi. Umunsi umwe ari ku cyumweru nka saa 2 za mu gitondo, numva Ruharage, ndayumva, numva irandyoheye. Aho nari mfite akabari icyarwa ahantu hitwaga mu Gashyamba. Ruharage ni ingoma, ingoma y'intore ivuga ngo din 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 din, donc niyo ritme itanga ritme cyane cyane mu gusohoka cyangwa kwinjira gutaha ikibuga cyangwa kugisohoka. Nyumvise numva ndaryohe, mfata akamoto ndamanuka, nambara neza nk'umusore mwiza. Iki gihe hariho kwambara nyine abajenere, ndambara ndamanuka, nkomeza gukurikira Ruharage. Nubwo mbere nari mpinjiye, nubwo hari Butare ni ikigo ntakunze gutemberamo, ariko mpageze ubwo ni muri Yeresite, muri Yeresite hariya hepfo, ahantu hepfo hegera ishyamba neza, hari ikigo kinini cyari cyubakishije urugo rw'Urunyarwanda, urugo nyarwanda rwubatse neza, gusa rudafite imyugariro isanzwe, kuko rufite umuryango uriho inzugi bahuza zikoze mu buryo bw'amabati, ariko ku buryo uri inyuma utarebamo ibiri imbere. Bisaba ko umuntu wese uje ntawuhengeza, baragukingurira. Niyo yazaga ari umuzungu baramukinguriraga, niyo yazaga ari padiri baramukinguriraga. Umuziro wari umwe, kuza guhagarara ngo urebe. Uje wese yajyaga mu ngamba. Umuntu wese uhageze, usibye Rugamba abaga yicaye imbere y'itorero areba akosora. Ubundi uwo munsi wo ku cyumweru wari umunsi utuma abantu bose ushaka kuza, hakaba usobanya. Hari abantu burya batagira injyana rwose utamuha ngo akome n'amashyi, ariko yarazaga nawe akajya mu ngamba, akagenda nyine agakora ibyo akabyina sambwe, urumva. Hanyuma nanjye njyamo. Hakaba rero uburyo bw'intore, hari uburyo bwitwa gusuzuma intore. Intore yisuzuma isohoka ikondera, kuko imihamirizo ni ibintu ushobora kwiga intambwe, ariko iyo bikuri mu maraso uri intore, bakurebera uko usohoka ikondera, bakareba umubyimba wawe, bakakureba intambwe, bakakureba indeshyo, bakareba uko wikunda. Igihe cyarageze rero, uko babigenza, bafata umuntu wo ku ruhembe. Muri iyi minsi nayo nkoso n'ijambo ryitwa uruhembe, usanga umuntu akubwira ngo runaka uri ku ruhembe, kandi wagiye uyoboye abantu, akavuga ngo uri ku ruhembe. Ku ruhembe ni ku ruhande. Yego. Ubundi umuntu uyoboye abandi aba ku mukondo, kuko niwe bareberaho, aba ari hagati. Ku mukondo ni hagati. Ngira ngo buryo upimye n'umuntu umenya ku mukondo ari hagati y'umuntu. Birashoboka cyane cyane. N'intore zigira ingamba, ariko ingamba zikagira imikondo. Niba ari ingamba eshatu, hari umukondo w'urwa mbere, umukondo w'urwa kabiri, umukondo w'urwa gatatu. Yego. Hakaba n'impembe. Yego. Hari uruhembe rw'ibumoso n'urw'iburyo. Icyo gihe rero gusohoka ikondera bashaka gusuzuma intore, bahera ku mukondo, ku ruhembe. Uri ku ruhembe hariya n'uri hariya, bagahurira imbere mu kibuga bagasizana. Noneho bagasuzuma akareba intore. Igihe rero cyarageze, jewe banzamurana. Uwatuzamuraga yari umuyobozi w'itorero aho ngaho, ko itorero ry'Amasimbi n'Amakombe yari rifite ubuyobozi nk'uko inzego z'ibanze zimeze. Ku buryo byageraga n'uko uwo hasi ukaba ufite icyo uyobora, ukurikije uko barutana intore, uko zatangiye, uko zinjiye, uko gutyo, mu bukuru ndetse no mu buhanga. Yego. Banzamuye rero, banzamurana n'umuntu, ndareba mbona ni ukuri arabyina nk'abazungu. Urabona umuzungu ubyina imbyino nyarwanda n'abameze, yariye ururimi, yigira ukuntu kudasanzwe kudashoboka. Nuko ndabihakana. Ubwo Rugamba yicaye ku ntebe ya Rwego, yari hari imbere, akunda kwifata atya, ariko areba. Abonye njyanze yibaza impamvu. Ndahije giye nsaba umuntu dusohokana. Musabye nsaba umuntu nzi neza ko ari intore, nawe unzi, twari duturanye ahitwa mu Irango, witwa Manyurane. Ubundi Yitwa Imbogo bahigana amakenga mu gisingizo cy'ubutore. Turasohokana ikondera, Rugamba arandeba. Yagiraga uburyo Rugamba yishima, njyewe nari ntaramenya imico ye, ariko naje kubibona nyuma. Akagira gutya intoki akazivuguta, ubundi akagira gutya ngo akongera, noneho akagira atya intoki. Abigize rero umuntu wari unyegera aturagabanye, wari ubusanzwe azi imico ya Rugamba. Rugamba yongera guhamagara undi muntu, turongera turasohokana, yanyitegereza, noneho asa n'unyereka geste, yanyereka gutinda umugongo no kongera kujya imbere. Ndahije nsubira mu ngamba n'abandi, abandi bose barasohoka bararangiza. Igihe itorero ririho rihumuza, arandembuza, arambaza ati: "Uba muri he torero?" Ntabwo yari ntaryo. "Watorejwe muri he torero?" "Mu itorero ry'abasukuti hariya i Butare." "Ntabwo uba mu Rukerereza?" "Ntabwo mba mu Rukerereza." Ahita ambwira ati: Ikigo kiguhaye akazi ku cyumweru." Nijye muntu wabonye akazi ku cyumweru, ngahabwa na leta ntanditse ibaruwa. Ati: "Ikigo kiguhaye akazi." Ahita ntuma attestation, nzaze gutangira akazi. Wezintumye ati: "Ejo uzajye kuzana attestation, nuzizana uzahita utangira akazi." Ubwo nati kijya gushaka attestation niba yimpaye. Bucya mu gitondo ndirukanka, ndagenda nzana attestation, ndazizana, ntangira akazi, ninjiye mu itorero gutyo. Rugamba rero yari umubyeyi yitangaje, ariko ndagira ngo mbabwize ukuri ko abantu baratangaye n'izindi ntore ziratangara, ariko nta no gutangara kundi, nari intore, nari nibashije, kandi narabikundaga. Noneho nari nkubajije rero imbyino yitwa Minega. Minega idatsinda. Ni indirimbo Rugamba Sipiriyani yahimbye hari itabaro ryo kujya mu Bufaransa. Iriya ndirimbo hari umuntu witwa Macari, yitwa Macari Joseph, ni uwa hariya ku Rukara. Aracyariho? Ari aho, ariko hari numva ntashaka kuhavuga, ntabwo ari heza. Bijya bimbabaza, ni umuntu narebeyeho byinshi mu butore. Yari umwe mu bantu intore nkuru zatombokuye, umwe uvuga ngo yararimbutse, nta gatobe kakimurimo, ari intore yatombokuye. Yaje kugira impanuka y'igare, avunika ikirenge. Igihe rero iryo tabaro ribonetse ryo kujya mu Bufaransa, Macari yararwaye ukuguru, ariko baramuvanyeho isima, ariko kutarafata neza. Aje Rugamba akoranije intore zibwiye ko hari itabaro, Macari ariheba, areba iryo tabaro atagiye kujya mu bibazo kurira indege, nawe akavuga ati ndasigaye. Rugamba mu buryo bwo kumuhumuriza ahimba iyo ndirimbo, arayizana yihumuriza Macari, imurebamo icyizere cyo kuzagenda. Azumva avuga ngo ndwaye ikirenge ndabizi, ariko ntibyatuma asigara, nzashinjagira ngenda, ninumva ngiye gutemba nzacuriramo ibikango bagire ngo ndagwa mu nka. Ndwaye ikirenge ndabizi wehe, ntabwo ibyo byatuma nsiba, nzacumbagira ngenda, nimbona ngiye gutemba, nzacurira ibikango bagire ngo ndagwa mu nka. Ubwo ni ukuvuga igihe azumva ukuguru kwe bitameze neza, azashyiramo ibikango, nzacuramo ibikango bagire ngo ndagwa mu nka, iyi ntusige Minega we. None akamwizeza ko atazamusiga. Macari rero bimuremamo icyizere, nuko iryo tabaro gusa ntabwo ryaje kuba, ariko byibura nyuma haje kuba irindi, ariko iry'icyo gihe ntiryabaye, ariko Macari agira icyo cyizere. Ni ukuvuga rero Rugamba indirimbo zose hafi ya zose yahimbaga zari zifite icyo zivuga. Wadusobanurira ibikango? Ibikango kugira nagira ngo abazakurikira inkuru bazamenye ibikango. Kandi tuba tunigisha. Yego. Ibikango urabona umuhamirizo ugira intambwe intambwe rwose zimeze, ubundi buryo umuhamirizo umeze nka defile y'abasirikare. Umujyo umwe. Niba ari uruhande bakagenda mu ruhande, niba ari kuzamura ikirenge bakakizamurira rimwe. Burya rero mu muhamirizo habamo ibikango. Ibikango bikaba iby'intore, intore izi uwo muhamirizo neza, ku buryo nibajya kujya mu nkubito aba yabyumvise akajyana nabo kugira ataza gusobanya. Ibikango utabizi rero, iyo umuntu utari intore, iyo abireba agira ngo umuntu ari yarasobanye, ntushobora kumenya n'ibyo ari byo. Gusa we ashyiramo ibintu abana bo babyise andi mazina, nta mazina bagenda bahimba ngo nudukorye n'udushyi twose. Donc ni uburyo umuntu akoresha ibikango bigaragara, bivuga cyane mu birenge. Mu birenge urabona umuntu aba yambaye inzogera, abandi bakavuga cin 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 cin, undi akabona ciriri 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 cin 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 mu birenge, ariko ku buryo wumva mu nzogera bijyanye, ariko wareba ku birenge ukabona biratandukanye. Ibyo rero bikorwa n'intore ifite uwo muhamirizo mu maraso, idashakisha, ikabikora cin, abandi bariho baragenda gake gake, uwo akashyiramo akanikunda, ukabibona no mu byimba akikunda, ariko akacunga niba tuvuge uwo muhamirizo uri buze kuzenguruka kugira ngo baze kugwa mu nka, akaba bizi igihe bajya kuzenguruka akazengurukana nawe, akaba n'uguma mu bikango bagakata, bakaza akiri mu bikango bita yesa ari kumwe n'abandi. Hanyuma intore yatombokoye nabyo nagira ngo usobanurire. Burya mu ntore hariho ibice, kuyo umuntu aba intore wumve ko ari intore, bifite aho bitangirira. Ubundi hatangira, ntushobora kuvuga kuri intore iyi ngiyi itoranywa, ariko byibura uzaba intore abanza kuba ikigarama. Ikigarama ni intore ubona uzagorora, ukavuga uti iyi ntore izagororoka nibona abatoza. Rero yatangira akinjira mu ntore, agatangira kuba intore nyine, izindi ntore. Hakaza kuzamo intore bakavuga ngo intore yarengutse. Intore yarengutse ni ya ntore ibigendana, ikabigendana ukayibona, ukabona no mu nzira ukabona ko ari intore. Hakazabaho n'uruhu gutombokora. Gutombokora ni nko gucana ubuti mu ntore, nirwo rwego ruri hejuru, waratombokoye, nta kintu cyagusubiza inyuma, nta uri intore, waratombokoye. Ibyo rero nibo mutwe ku ntore. Ndashaka utubwire, hari ahantu wumva ariho hamagara ababyinnyi mu bisingizo byabo, kandi tuzi ko ariko intwari yahamagaraga, ariko intore yahamagarwaga. Rugamba buriya nababwiye ko ibintu by'itorero usanga bimeze nk'iby'igisirikare, ushaka kubigereranya nk'amapeti, kuko uko intore zimaze igihe, Rugamba yagira gutya, yamara kukureba uburyo ubaye, umaze kuba intore irengutse, ntuzatombokora, ariko akaguha izina. Yego, akaguha izina. Ntabwo ari buri wese yahagaze. Ni ibintu bikomeye, ntabwo ari yapfa kuguha izina. Hari igihe byamaraga, amaze kubona ko utakijarajara, amaze kubona ko uri intore, amaze kubona ko akaguha izina. Burya hari indirimbo bavuga ngo kwitwa izina ryiza ntuse nkariye, ubeho mu gihe uri guhamagara. Rero kugira ngo ariguhe nuko yabonaga ko utakijarajara, urikwiriye. Yego. Rero abenshi bari bafite, nahera nko ku basaza bakuru batangiye itorero. Hari umusaza wavukaga mubone muri Nyamagabe mu Cyanika, bari babiri bavindimwe, ni nabo batangiye. Yego, nibo batangiye Amasina n'Amakombe. Barimo witwa Tonero na murumuna we Karekezi. Ubu se wamenya barashaje, ariko bafite abakomokaho. Tonero ni se w'umuntu witwa Karinganire ukunda kubona mu ntore. Karekezi abana be bose nta babaye ibifura, nta ntore, akabita amazina meza, ariko kumva wapi ntibyakunze. Noneho ahera kuri abo. Karekezi yamwitaga Mukinduzaruti. Mukinduzaruti. Hanyuma Tonero ndaje ndabyibuka. Hanyuma haraza kuza undi wavaga Inyakizu witwaga Irasaruremye. Irasaruremye. Ni ukuvuga n'intwari Irasaruremye. Haza hari witwaga Rusizana aho zesa, ari Rudakubona zikawiye igitero. Rudakubona zikawiye igitero ni Macari nababwiraga, yahimbiye ya ndirimbo ya Minega. Hari inkerarugendo rugenda bari hari umugabo witwaga Safari, iwabo hari ku muyira wa Kinyerere. Yakundaga urugendo, iyo yumvaga ko dufite itabaro nishaka ribe rigera apfa kuba agiye muri bisi. Yakundaga urugendo cyane, mwita inkerarugendo rugendo baririmba. Hakaba undi wabaga ahangaha mu bisi hariya hano hafi yahitwa mu Ijanja yitwa Manzi, n'ubu ariho nawe. Yamwitaga indoha itikanga induru. Kubera iki we? Yagiraga ikijwi kiroha cyane, kiroha cyane. Indoha ni umuntu w'ijwi rinini. Ijwi riroha cyane. Hanyuma hari umugabo, impamvu nabwiye ko yitaga amazina akurikijwe imiterere y'umuntu. Hari umuntu witwa yari yaramwise Rwisihinga asarika ingamba. Rwisihinga asarika ingamba. Yari umugabo ugira umwaga. Akaba intore ariko akagira umwaga, agahora atongana igihe cyose, ukabona ari umuntu warwana, ariko kubera ko yatowe ari intore bikagira aho bigarukira, yatonganaga atari burwane. Akamwita yari Rwisihinga asarika ingamba koko. Wa muri rukana Rwisihinga iyo yabaga ari inyuma y'itorero nk'igihe yahumuje agiye ahantu hari abatatowe nyine batari intore, yaranashobokaga ko yasizana koko azisarika. Hanyuma hari umugabo wari imfura cyane witwaga Rusizana Hozesi. Yarapfuye jenoside yaramwishe. Hakaba uriya Karinganire ujya anariho n'ubu ayiva mu itorero ry'igihugu. Karinganire ni mwene Tonero. Yari yaragurukaga. Yamwise inyana y'ingwe bivuye ku ni inyana y'ingwe inkingi y'urugerero nuweri ibiganza. Iriya nyana y'ingwe yari umwana umusore w'umugende. Noneho hari itabaro nari ntejeje mu itorero ry'Amusingi n'Amakombe, ariko ukuganira ya bagenzi bawe muganira amateka uko byagiye bigenda. Yaje kuba ari ahantu yari hahamiriza asimbutse, umwana w'umuzungu abona inzogera imwe yavuyeho ajya kuyitora. Karinganira amubona yasimbutse ari mu gicu, agiye kumanuka abona umwana ari bumuhite amukandagira. Aho niba yaragiye kugwa atsura metero imbere ya wa mwana agwa imbere ye. Rugamba aramureba ati inyana y'ingwe. Urumva ingwe nyine uko isimbuka. Ati inyana y'ingwe. N'abakobwa rero hari abitwa nk'inyange ikina ku mwezi, hari uwambaye iraba, hari urugori rwera, hari ishara idashobokera umukumirizi. Ishara fata nk'inyana, inyana ya nyana iguruka isimbuka imwe udashobora, igihe bariho bakama kumwe bakumira inyana ikaba itagukundira nyine ku ifite amashagaga. Yari umukobwa nawe ufite imbaraga, uhamiriza neza, wambaye iraba bari intore. Abo rero bose ni benshi, amazina ni menshi. Ubwo natwe twagendaga tugira nkanjye n'abagenzi banjye benshi, higeze kugeraho itorero ryaguka koko, tuza turi abana benshi bazamukiye rimwe. Akajya dukoresha amarushanwa igihe cyose, akaduha icyo bita gusizana. Bashyiragaho nk'ikondera cyangwa imbyino nziza yo gusohoka, agahamagara runaka na runaka bagasohoka, ari nko kwerekana kwiyerekana. Noneho igihe Rugamba ataraguha ubwo ataraguha igisingizo, intore zindi izindi ziri aho ngaho zakuze zatombokoye zikaguha igisingizo, ariko Rugamba atarakiguha. Benshi muri twe ntabwo cyari cya Rugamba yaduhaye, ariko twarabigiraga mu itorero. Nkanjye n'ubu bararimpamagara nitwa igikorera mu makombe. Ariko ubwo mu gihe cyari gisigaye nuko byagiye biba ibibazo, itorero riza kugira ibibazo. Rugamba nawe yari umuntu kubera amagambo meza avuga, uburyo bwiza akora, leta yari iriho ntiyamwemeraga. Wabonaga igihe cyose batamuha agaciro ariko kanabatinyuka. Kuko nibuka rimwe yigeze kubwira Habyarimana turi muri centre culturelle hariya Kigali, abo nyakubahwa perezida wa Repubulika ngo utuye ibyiza by'u Rwanda, ngo utuye amasimbi n'amakombe, ariko ntugira ngo hari icyo ngusaba kuko abaguteza amashyi ni benshi. Kuri mikoro perezida yicaye hari imbere na guverinoma n'abandi, ntugire ngo hari icyo ngusaba kuko abaguteza amashyi ni menshi, ni benshi. We yamwerekaga ko anyurwa n'uko ari, wamusuzugura utamusuzugura uko ari aranyurwa nabyo. Kandi akihesha agaciro cyane. Ntabwo yari umugabo ushobora kubona mu kabari, ntiyari umugabo ushobora kubona yandagaye, ntiyari kumukuraho ijambo ribi, ntiyari kumukuraho ingendo mbi, ntiyari kumukuraho kwitsamura nabi, ntiyari kumukuraho kwayura. Ibintu byose bya Rugamba byari muri gahunda, udashobora kumubonaho inenge niyo wayishaka uti. Uruti rwe yari yararukoko yarukuraho amashami ashobora kumuzanira amahango mabi cyane rwose. Njyewe ngira iyo nkunda, yenda ntiwaruyimbajije. Yego. Umurage w'intore. Umurage w'intore waturirimbiraho. Niba ndangije ibyo gusaza muzavune sambwe musaze imiganda. Ntabwo ijwi rimeze neza ubu. Mwirinde amarira menshi mu ngamba z'inganje. Akabivuga ati nanjye nzagenda nkeye iryo juru ryinjiremo mpamiriza. Akavuga ngo niba nkumbuye inzira bari banyuragamo baza kwizihirwa mu birori, bajye bambara imitambya bacyamura intambwe. Akakwereka ko aho azaba ari hose azaba akeye. Urumva? Akarangiza avuga ngo hari igitero kivuga ngo niba mwibarutsemo ikigoryi ntimuzahite mwica ngo mujugunye mu rwobo. Ujye ugoragoza nk'iminsi, kuko kubana ari ukugorora. Iyo ndirimbo rero njyewe ntababeshyi mba numva tumurimo umwenda nk'intore. Twagombye bake basigaye bari mu masimbi, babaye mu masimbi n'amakombe barahari. Barahari. Ariko amasimbi n'amakombe ngiye kubabwira ibice bibiri. Ababanye na Rugamba ni amasimbi n'amakombe, ariko n'abakomeje batamubonye ariko bakomeje intambwe ze. Ariko ntabwo wabigereranya inshuti zanjye. Ubu rero njye numva tumurimo umwenda kuko ibyo yatubwiye ntabwo twabikoze. Kandi ni umurage yaduhaye. Ariko ndabisabye uwashobora gutera inkunga icyo kintu uwo ari we wese, kontakite zacu zirahari, twabikorana tukazavamo umwenda wa Rugamba. Wowe umurage w'intore avuga ngo muzavune sambwe musanze imigara. Ntabyo twakoze kuva jenoside irangiye ngo dusanze imigara Rugamba yenda, ariko umunsi nubwo bajya bagira iminsi ya Rugamba bakamwibuka itorero rikaza, ariko aba yahaye umurage uwo munsi tugihari. Yego, twagombye kugira umwihariko cyane, barumuna bacu bakatureberaho cyane ko n'imihamirizo y'ubu yarahindutse, imbyino zarahindutse, abantu basigaye babyina bavuza amafirimbi kugira ngo babone ritime, basigaye intore zisigaye agenda agaca umugara nta mugara afite ku mutwe, bose basigaye bagenda muri niba ni gymnastique, ni ibintu byabaye nka ni jeu d'ensemble. Ubundi intore igomba kugira umwimerere wayo. Ntubone ko ugiye mpamiriza nka Kanyandiko, Kanyandiko ameze nka Gasasira, Gasasira ameze nka Sekamana, Sekamana. Oya. Iyo ndirimbo rero umurage w'intore ndayikunda cyane. Noneho hakaba indi ubu noneho ko namenye Imana, hari indirimbo yitwa Ibigwi by'Imana. Ni nayo jyewe ntangira nibuka ahantu hambere twasohotse hari iyo yari yarahimbye senariyo igaragaza ivuka rya Yezu gukomeza la nativité. Nige natangiraga rero mu ndirimbo yitwaga Ibigwi by'Imana. Tuvuga ngo vuga ibigwi, vuga ibigwi, Mana nziza nyir'ijuru, Mana nziza nyir'ijuru, wowe utigeze utangira iteka ryose wahoze, ibyo tubona bitararemwa waruganje mu bwami bwawe. Iyo nige nayitangira na bagenzi banjye, ariko nige nabanzaga kuko twakoraga ingamba ebyiri, hanyuma wa musaza nakubwiye se w'akaringanire tonero akabanza agasohokamo hagati aho ngaho, ko n'imbyino ifite ritme yo gusohoka, hanyuma hakaza intore y'igikoko cyane yitwaga Semwiza, akaza yari umugabo ufite igituza cyiza kirimo impwemu, akaza akayisohoka ikaba ari itangira. Rero kubera ko muri ibihe namenye Imana nshaka gukora umurimo w'Imana, iyo ndirimbo nayo iranyubaka cyane. Yego. Harya wavuze niyo ujya mu ngamba bwa mbere, niyo wasohotse bwa mbere muri nativité dusohoka, iyo tujya kuyerekana bwa mbere niyo, kandi niyo natangiraga. Niyo natangiraga. Yari senariyo ndende ikaza kuzamo no gusohoka amakondera no guhamiriza imihamirizo, abakobwa bakabyina, ariko muri donc la nativité itangira iyo ndirimbo yatangiraga ivuga ibigwi by'Imana. Nige rero nabanzaga. Ninebidatsimburwa ruhamye ejo kivinyaruge waje uvuga iby'urugendo. Nkuru y'impuzi we, mbwira si umunsi udakuka, mbwira umunsi uzajya ishyamba, kwimika ishyaka ry'iwacu, muryame nsinzire, nzabe nkanguka tugenda, ntusige n'intege we, n'ibimuhira ni byinshi we, nasenyaga nkavoma, n'umurinzi n'umushumba, nzabisigiye abandi, imiti intambwe y'intore, nzabe nacungura ngarutse, ntusige n'intege we, mbaye ikirenge ndabizi we, ntabwo ibyo byatuma nsiba, nzacumbagira ngenda, nimbona ngiye gutemba, nzacurira mu ibikango, bagira ngo ndagwa mu nka, ntusige n'intege we, nyamibwa zirikoze zose we, bamwe barambara inkindi, bamwe bagamije inkiko, bamwe bagoye imitabya, bizihiwe n'imitako, none ngo navaho nsigara, ntusige n'intege we, ngwino zogeza nkubita we, ngwino inyange ikina ku mezi, ngwino sinzanira ngingamba, ngwino gakunika abakobwa, ngwino umwanzuro w'amasinde, mwese mwizihire itabara.